Tubahaye ikaze mwe mwakande subscribe kuri Latina TV Show. Amahoro y'Imana bane namwe, ndabasuhuje aho muherereye hose, ndabakunda abakunzi ba Latina rwose, mugubwe neza, eh? Amena. Nkaba ndi kumwe n'umushuti wanjye uri hano bita, ntabwo nkuvuga nawe, urakoze. Murakoze Karibu. cyane, nanjye nitwa Sonia. Tukaba twitiranwa na nubwo ni bazina wanjye. Tukaba tunakumburanye, hari hashize igihe tutabonana. Ariko mwatubonye. Batubonye. Mwatubonye. Kabisa. Bazina basa neza. Urakoze cyane. Basa neza. Muratubona ukuntu hano twiteretse, ubu twiteretse turimo kuganira, twari duherukanye, ariko ikibazo nagize, ndabona Byagenze ute rero? Kagira inkuru. Njye ndabona, umva, wig wambaye. Yewe. Si wari uzi ko nanjye nambaye no wig? Yewe. Mm? Wari uzi ko umuntu yari yabaye umuhirimbiri burundu? Ndumiwe, njye ndikanze, urasuhuje, mbonye ukuntu wig wambaye, ukuntu twese twambaye wig zimwe, ndumirwa n'ukuri. Ahubwo Twajya ngo turi impanga. Yesu, Yesu, umva, nanjye byanunguye. Wari waza ugasanga umuntu mwambaye ibintu bisa neza. Byoroshye. Ibaze noneho icyo kintu. Umva, muze kutubwira muri comment ninde uberewe muri twese. Muze kutubwira muri comment umuntu uberewe. Ako Sibye kantu ni ku sibye ko anabikora, urumva njyewe byaraje nyine, numva ashaka kugira ngo mugureho wig, arazikora. Nanashishikariza abantu bose, umva, mufite imisatsi yahirimbiye, abantu mufite imisatsi nyine umuntu udasa neza, yaba ari abarokore, abantu nyine twese, umva, nanjye nishyizemo. Mugane Latine abafashe, akora ibintu by'imisatsi, yewe banza no kuba urabizi. Kuboha iki? Kwa kundi menshi. Gusuka. Gusuka. Yego. Ntukagire mu mutwe hasa nabi. Oya, ntibazi. Ni ukuri, nimuze, murabona ko twambaye wig nziza zimeze neza ku mafaranga make cyane, arabambika ukagenda usa neza mu nzira. Murabona ko dukeye, turi mu bakeye. Batubonye ko turi abagore b'icyuki. Umva. Nibaze. Babaye Ahubwo cyane. sinzi aho babwire baze, kuko sinzi ahantu bari, baze mbakoreho ryake, Mana yanjye. Kwa Latina TV Ariko Show. mureke mbabwire, hari ibintu mutabonye. Uyu mubyeyi ntabwo mubona ukuntu asa. Njye numiwe, mperuka ejo bundi mbona ntazi ukuntu ameze, ariko noneho ndabona yakeye, ameze neza. Mpamvu nakeye ni uko nyine wig, urabyumva, Irashaka pe. Ihita iguhindura ukaba mwiza. Cyakoze. Cyane. Namwe nimuze mwambare neza, sizi gusa kuko agira n'izindi nyinshi, buri muntu wese nyine iyo yakwisangamo yayibona, iyo Cyane. ushaka wayibona. Muze tubahe ikintu cyitwa kubambika mu mutwe. Ushobora kuba ufite aka ordinaire, ukaba udashaka gutunga umusatsi, ariko ukaba wakwambara wig cyangwa ukambara naturelle y'abarokore. Ku bantu mutajya mukunda gusokoza, hari umuntu uhora utegaza agatambaro. Buriya kera nanjye nakunda gutega agatambaro. Agatambaro k'abarokore. Yo, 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 yo. Ubundi nari nzi ko abarokore ari twe duhora dushyizemo agatambaro, ariko buriya uzi buri urebye. Noneho hari igihe waza wasangaga harimo imbaraga mu mutwe. Harimo imbaraga, harimo inda. Vuga Yewe. inda. Data, ni inda. Noneho ubwo uzi Abantu ubwo noneho ubwo uzi imvuvu n'imvuvu Aha. ziba zirimo. Nka zimwe nari mfite cyagiye. Uriya agatambaro nako, buriya agatambaro pe, ntabwo dusebeje abantu batega igitambaro. Abantu batega igitambaro Ariko ntabwo rwose ni ukuri, buriya wagitega ugiye nko gusenga ko Hari ukuntu utega tuba tugomba igitambaro kwamba twikwiza. ukabona nyine birebeka neza, ukabona birasa neza. Buriya hari abamama nyine bajya batega igitambaro ukavuga ati: "Cyakoze uyu muntu azi gutega igitambaro." Ariko noneho hari undi ushobora kujya, abantu bajya mu butayu, sinzi nimba bikibaho, ukabona ahoze mu gatambaro kamwe, nta gitambaro kindi agira. Ariko bishobora kuba ari n'ubushobozi cyangwa ari no kugira ubute bwo gukaraba mu mutwe. Ugasanga umuntu yahirimbiye mu mutwe, nta kintu na kimwe nyine, ntabwo ajya akuramo icyo gitambaro. Turabasabye babyeyi, turabasabye. Ni ukuri. Turabasabye ni ukuri. Mwige kwiyitaho. Hano umva, umubyeyi akora wig kuri makeya. Kuri make. Umva, mujye mwiyitaho pe, ni ukuri mwiyiteho, murebe nimero ze ku Ingeri kuri zose social ndazambika media. njyewe. Kandi ni ukuri turabakunda cyane, murabizi namwe. Ariko mureke mbabwire, kera nambaraga agatambaro, Yesu we, nkavuga ati cyakoze, none ugasanga umusatsi wanjye sinyisokoza. Wari uzi kugatega? Byahe, ni ukugenda waba ugiye nk'ahantu susokoje, ukaba ushyize, ariko mbega ubuzahare we! Wahita wareba ukareba ugasanga ntabwo usa neza, ugateka nkutemo kagatambaro. Cyane yo, ndibuka nigeze kujya guhura n'umuntu, ngiye guhura n'umuntu, nikubitiramo igitambaro mu mutwe, harasute, meze nk'umusazi mu mutwe. Cyakora umva, yewe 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 yewe, dore kutagira nuza mu mutwe. Bazita imbaragasa, ni ibiki? Imvuvu. Ni imvuvu. Ndakugendeye, dore ngo naziritse igitambaro cyanjye kiva mu mutwe. Sha mwabana mwe, birababaza. Ibaze kuba uri kumwe n'umuntu, umuyaga ukagukubita, igitambaro kikava mu mutwe, noneho agahita abona mu mutwe harasa ukuntu nabi. Hasi. Ye. Ubusebye. Noneho ukiruka ujya kugitora. Sha. N'ubu ngubu hari n'ukuntu bashobora kuvuga bati buriya gutya n'urya turi kubasebya. Oya, ntabwo turi kubasebya, Ntabwo tubasebye. ahubwo turi kubakangura ngo muze mugure wig. Njyewe mvuze ibintu byambayeho, numva ndasebye muri njyewe, numva ndasebye. Ngiye guhura n'umuntu nyine nambaye igitambaro mu mutwe. Ariko ntabwo tuvuze ku bantu bambara ibitambaro ngo nyine ubagire, oya. Bagira ipfunwe. Bagira ipfunwe, ntabwo aribyo dushatse kuvuga. Ahubwo hari umuntu ujya wambara igitambaro akaba atasokoza umusatsi, akaba yarazanyemo imvuvu mu mutwe, nyine ubona umusatsi we usa nabi. Noneho hari ukuntu wambara igitambaro, nanjye nacyambaye igihe kinini, ndabizi. Hari ukuntu wambara igitambaro warangiza ukagira ubute bwo kugikuramo. Ugira nyine igitambaro, nimba ugira igitambaro kimwe cyangwa se nimba ari na byinshi, noneho ukareba ukavuga ati sindi bujye muri salon, nta mafaranga mfite, nta kintu na kimwe nyine kiri bugire, ariko ugasanga umusatsi wawe wabaye mubi mubi. Namwe murabizi abamama, umva, twese tuba tuziranye. Rero turabashishikariza kugira ngo muze tubahe naturelle nziza, tubahe perruque zimeze neza, buri kintu cyose nyine. Ariko tunasuhuza n'umuntu cameraman wacu, tunamusuhuza. Cameraman wacu aba yaturebye yumiwe. Yumiwe. Tuba twiteretse, cameraman ari kutureba yumiwe. Aba ari Atari kutureba aba bantu yumiwe. ni turimo turavuga ukuntu abadamu tugomba kwiyitaho. Kuko mu mutwe. Dufite ibiki? Yenda kuko. Mwamwumvishije ngo abantu baba bafite ibikoko mu mutwe. Ntabwo yabura kuduserereza rega. Ntabwo wabura Natwe kuduserereza. Buriya twamwatatse. Buriya nawe dushaka twakuzaho. Izo njwiri zawe bagomba kujya muri No, aba turamukorera wig. Ariko uzi ko ari byo, ariko ntabwo wakora wig z'abagabo. Wig. Abantu b'abasore nyine nka bariya Nazikora. Ba cameraman wacu. Nayimukorera. Ntabwo wayimukorera. Ariko Yagira namukorera iy'umukara. Nagira umusatsi w'ubujwiri, Imana yanjye. Hano ubundi twagarutse, twari tumaze igihe tudakora. Murabizi iby'i Kigali nyine, tuba turi kwiruka muri byinshi. Biba ari hasi. Ariko twagarutse pe, mugiye kujya mutubona buri munsi. Buri munsi, buri munsi, buri munsi ibiganiro byacu bigiye kujya bicaho. Bisohoka. Mujye mudukurikirana buri munsi. Abadukunze mukande subscribe, like, share, musharinge. Mushyireho na comment. Na comment pe, umva, mutubwire uko bimeze. Aho muryohewe mutubwire. Mutubwire. Aho mubona mubikunze cyangwa Murabona mutabikunda nabwo tutari mutubwire. beza, basi mwagiye muri comment mukatubwira ko turi beza. Bakande sub, buri muntu akande sub aba anagukurikirana. Ukajya unadukurikirana, waba uri hanze y'igihugu, waba uri mu Rwanda, waba uri hehe, udukurikirane. Ni ukuri turabasabye. Ahantu Dukeneye inkunga yanyu, dukeneye inkunga y'amasengesho yo gukora subscribe. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, kandi mwakoze kubana natwe, turabashimiye.